Ariko madamu, ni gute ugeze iki gihe ukiryamye utarajya guhinga? Uzi ko nta soni ugira? Ndananiwe, kansubire kuryama. Usaka iki? Fata isuka, fata isuka ujya guhinga. Urabyuka ugira imisatsi, reka sinakubwira, nta soni. Ese Eh? twabwira n'uriya muhungu wanjye ngo aze? Umuhungu wawe Manuwe, enda hano. Manuwe, enda hano. Mwana wawe, uramutse ute? Uramutse ute? Data we, ko uzanyishira. Niko nyoko tutamubyutsa ngo ajye guhinga, aba aryamye, aryamyishije, aryamye ibiki? Uzi ko nagumye ndyamye? Uretse, reka, reka. Mukaraba mu maso. Urakaraba mu maso si? Ahubwo se rya fege ryashije ryataye? Cya cyuma cyanjye se cyaraye hariya ku meza? Oya. Gasigayemo gakeya. Okay, banza rero, banza ubwire nyoko ngo umujyane he? Tujyane Hey, guhinga. Ese ndashobora uriya murima wose ngende? Ariko narume, mwana wanyumvira nyoko, jya guhinga hariya kandi sindanarya, ariko Oya, banza oya. ugende ujye guhinga. Nuva guhinga wahirira ziriya nka dore nta bwatsi zifite, ibiraro bibereye aho. Ziriya nka zawe ntizibwirire kandi nze zisange bagiye guhinga. Ese pano ze mwavuganye sedike ko yambwiye ngo nugira? Yari yavuye mu kise, mwana? Yambwiye nimba nkora kugura icupa yazanye n'utufege tungahe. Yari yazanye veje. Mada, reka nkubwire rero. Aragira. Jya guhinga nsange kiriya kibara courage. wakimaze. Kandi nawe nakubwiye ko uzakuzana imbuto he? Imbuto y'ibishyimbo amafaranga uzayigura urafite? Umva nkubwire. Naraguhaye se? Ubu nabonye aho ninywera icyuma. Ubwo nguriza 5 aho ngaho, nguriza 5 aho ngaho. Amafaranga mfite. Niko se, mwana wawe? Aho uri Uyu munsi kunyohereza turabwirwa se? guhinga Uyu munsi se? neza. Nyoko nava guhinga ajye kuzana ibijumba hariya mu kibara. Umuntu wayobereje Ariko magana si cyo atanu kizaba kijya gusa. Ariko Ntabwo twajyana guhinga. Uyu mwana agomba None uyu mwana agomba kumperekeza ngiye kunywa urwagwa. Yamara kumperekeza nkamutuma ifege. Iyi ni bodyguard yawe. Nari nawe uzabyara umukobwa, ninjye yakubwiye ngo ubyara aho. Ese ma warabyaye, ngewe ngo nzakurere cyangwa uzanze? Mumbarize sha, mumbarize. Ariko tugomba gufatanya nk'umuryango. Mufatanye, Umugabo mufatanye. wawe, Nakuzaniye iki? none. Wavaga iwanyu ujya he? Ahubwo pa. Nta kindi kintu nakuzaniye ni Ese ukuneke. wanzaniye guhinga gusa? Ugomba guhinga nyine, hari ikindi nakuzaniye? Wanzaniye kujya ndya, nkaryama. Fata isuka, fata isuka, genda. Madamu, mva rero, akira, genda sange uriya murima wawe umaze wawurangije. Gira vuba, ihute. Oya. Amafaranga yanjye se banguhaye muhinzi? Ariko ntari bigende, reka nanjye njye kunywa agacupa hariya ku muhanda. Daddy Beats. Purchase your tracks today. Amasaha bari mu Ndeberana koma. Kandi nawe ugiye kubavuga. Komanga cyane. Oya, ntabwo ari uko bakora. Ubwo twaza kumena urugira ubwo nyira umwe uramutse usanga kumangisha iki ngiki. Wahasanga yicayemo gute yaba atarimo se? Ntabwo yaba ari, ntabwo yaba ari. Nta kibazo. Kuko yaba arimo ubona yegura n'amarido. Zana nkwereke iyi boro. Ufashije mbere. Rebamo neza. Ndumva nta muntu urimo. Nta muntu urimo. Nta muntu uri kubonamo pe. Muhore. Aha ni abantu bahari, ubwo ntacyo, ubwo turaza kuhagaruka. Iyi ngiyi tuzajya tugenda turi komanga. Ndetse reka dukomeze. I don't want peace. I want problems always. Purchase your tracks today. Nanjye sinzi impamvu Abaturage baragiye. Reba nk'uyu nguyu, ubundi ufite ibyangombwa hano muri uyu ibyangombwa by'iki mukeneye? Uyu mudugudu waribaruje. Hari yashyizemo utugofero ngo Ubwo se tw'abafande. Ya gahunda ya gira twazanye bigeze mumwandika? Ubuse yamugezeho? Ntayigeze imugeraho. Bigeze bamushyira. Yigeze aza kwibaruza se? Oya. Ufite muri uyu mudugudu, dore uyu ni mutekano, ni mudugudu. Ndi nyumba kumi, ni uyu nguyu ni mutekano w'uyu mudugudu. Akabi karemewe pe. Dushaka amafaranga y'umutekano. Uyu ni umwe muri ba Amafaranga y'umutekano. Ni ba bandi batajya bishyura umutekano. Ubu nabikubwiye, ariko uyu muntu ntawe nanditse ngo mubona muri uyu mudugudu, sinzi ukuntu yajya mu ni ba bandi. Wasanga ari bamwe babajura bajya biba n'ingurube z'abandi, tumwe tubyuka twabuze. Sinisanzwe mubona muri uyu mudugudu rwose. Ubundi umuntu w'umugabo yambara udukabutura gutya, yarangiza agashyiramo utugofero tw'abafu, aba ari gushaka kwiba. Ubu niba abaturage Bya bindi bigize baza. Ntabwo bamenya ko turi abayobozi, ikibazo. Ubu iki Ntabwo gikapu bamenya ko turi nta bintu by'abandi baba wibyemo. Hanze ndebe mu nama twakoze kuwa kane, bakwita nde harya? Mwamenyereye murakabi. Ngenda afande, ngenda afande. Umwe aba yiyitirira. Mudugu, mubaze. Mubaze. Ngira hano umudugudu. Hoya. Ubu ngubu nta Mudugu, n'imbunda. mubaze, mubaze, mubaze. Imbunda ze. Hanze mba ndeba hano bano baturage bane inyuma ko bagira ko bitabiriye umuganda. Genda. Umubaza. N'ubundi ndabona ka mudugudu. Ndamubaza, mbabaza ko bitabiriye umuganda. Uyu mudugudu. Oya, reka mbe ngiye. Njyewe uri kubaza ibyo ngibyo. Ibi ni ibi. Aha ngaho utwaye ni iki? Yewe, ntacyo. Nta mbunda ufite? Oya, ntacyo. Ibi ni ibiki? Ni ibiki ndi kumvamo hano? Ni nkomangisha. Imiryango y'abantu ukomangisha amabuye. Banga kubyuka nyine kabakangura. Bakita ngo iki kintu? Iyi ngiyi bayi. Uzongera kuzana ibintu by'amabuye? Oya, ntabwo nzongera. Oya, oya. Umunsi n'umwe ntuzongere kuntangira. Ntabwo nzongera. Kandi sinzongere no kukubona muri uyu mudugudu. Uri kumvikana? Nkubura imbere yanjye. Aya mabuye yo naya ntayo wongera kujyana. Oya, oya. Amabuye ntayo wongera kujyana. Ariko iki kijya kibamfasha. Wakwihuse. Ko nitwongera guhura nzakwereka. Purchase your tracks today. Nkambonera burya ni kuriya tujya duhura n'abantu tukabigirizaho umuntu, kuriya yaranyemeje. Ahantu njye ariko Njyewe? nkabikeka nagiye nkomeza kujya mureba, nkajya mureba. Ariko njye nanjye kumutera akantu ngahita Akabi mukuramo. karemewe. Nakomeje kujya mureba nkavuga ati uriya muntu ko nabona adasanzwe rimwe. Ariko buriya Ubwoba, ariko burya ubwoba n'ubuvanze n'ubwoba, mudugudu. We nuko wabyishe iyo uvuga ko njye ndi perezida. Ah, ubu noneho twari guhanirwa icyaha cyo kwitira akazi udakora. Ndi perezida w'abaturage. Noneho ukavuga ko uri na perezida w'abaturage. Aho ngaho Ahangaha nyine byakumvikana. nka mudugudu, ese mudugudu ntabwo aba ayoboye karitsiye? Cyane, umudugudu wayoboye karitsiye, ariko abaturage kuba tutakuze tudakora ibarura neza ngo tumenye abaturage dufite biratugora, bigatuma dusangamo abandi tutagiye tubona mbere. Oya, oya. Usanga biragenda Mwereke. bigoye. Sha, nari menyereye kwishyuza Karori, hari igihe ajya amwigirizaho nkana abamukuyeho nka kibiri. Muri aya mazi ko Royizi uheruka yose. Kwa Royizi. Ejo bundi nagiye yankubitiye amafaranga ya 5000. Ariko buriya yishyuriye rimwe. Yishyuriye rimwe. Ariko buriya njye naje gusanga umuntu wishyurira rimwe aba yiteganyirije. Ariko ni nabyo, ubu utaha urahakata ugaca ahandi. Aba yiteganyirije. Ariko nta kibazo, reka tugende nibura tube turi amasaha abe yicuma. Maze kuba saa 4:30. Si byose. Saa 6 tube twatashye, tuve mu Reka tuvuge nzira. ngo ducyuye iki ngiki natwe, arega nanjye munasize madamu n'umwana mu rugo. Njye byarananiye, biriya Mbese bintu ntubona, sinkibikora. Munasize madamu n'umwana mu rugo, nabo baba bakeneye kurya buriya. Oya, nta kibazo buriya. Sawa, nta kibazo. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Uriya muntu ntari gushaka kwiba. Ryama nkwereke, ryama nkwereke. Noneho ubwo twigize, none ibyo twigize. Ntabwo ufite, ntabwo ufite. Burya njye ngwino nkwereke, ngwino. Burya abantu bakaba. Ngwino, ngwino. Igitabo se kugitwa? Ngwino, ngwino. Ryamira amajanja wowe nkwereke. Nagagucika. I don't want peace. Hirya. I want problems. Kugira tuze kumufata umbonye neza. Ndagukura mu nyababyeyi we. Urabona aho bahereye? Nibyo nakubwiraga, nibyo Urabona aho bahereye? Oya, oya. Urabona aho bahereye? Ntagucika, ntagucika. Aya naho ndabizi. Mumbabare, mumbabare. Mumbabare, mumbabare, nayamane, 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 nayamane. Gikure mu rukweto. Oya, ahubwo twareka tukagiterura se tukagera Kitagicika. Mumbabare, kumvikana, ariko kumvikana. Ibiki? Ibiki? Ubu simba mu mago mugore ra. Guteka, ibiki twakirekura? Kirago twakirekura. Oya, mudugudu naho twamurekura. Ntago twamurekura. Mundekure, mundekure twumvikane. Ntabwo Mureke, ndiruka. mureke. Ntabwo ndi bwiruke. Ariko mureke twumvikane. Oya, turabamenyereye rwose. Ii. Aba nibo bari baratwangiriye. Oya, njyewe n'ubwo rwose nubwo mbere nari njya kwiba rwose. Nari narakibariye, nari narakibariye. Ntuzi cya gitoki cyari kiri munsi y'urugo kwa Kanuma? Ejo muri cya Tereza baragitwaye. Ii. Yazindutse Ni aba ngaba. yazindutse kunda mu Ni aba ngaba Icyo babitwara. ni gasopari wakegeranye, ntabwo ari njye. Harabazi, barakorana. Ntabwo ari njye. Barakorana. Ubu n'abandi twabafashe biroroshye. Tukijyane. Oya, mumbabare, Kijyana ubu. Reka tukijyane ku murenge. Mumbabare, ariko mureke tubwire. Oya, reka tukijyane. Ariko Oya, tugende. Vuga ijambo ushaka kuvuga ni iry'iki? Ariko wabagurira akantu. Tukijyane. Reka.